Muraho, mumeze neza ndagusuje cyane wowe dukurikirana wowe ukunda ibiganiro bya Estat TV Show waba uri mu Rwanda cyangwa se uri hanze y'u Rwanda aho uri hose wiyumve mu ikaze aho uri hose wumve ko tugukunda cyane dukora cyane kubera mwebwe kubera ko tubakunda kubera urukundo rwanyu mutwereka so niyo mpamvu dukora cyane kugira ngo turusheho kugenda tumenya ibintu byinshi haba byerekeranye n'urukundo byerekeranye n'ubuzima byerekeranye n'imibanire byose tugenda turushaho kumenya ibintu byinshi bitandukanye so niba uri mushya rero kuri Esther TV Show kanda ka subscribe ndetse ukore no kuri like ujye no muri comments tubwire uko bimeze tubwire ko hageze ibyo bishobora kudushimisha cyane bishobora gutuma twumva ko hari abantu turi gukorera twumva ko hari abantu badukunda biduhereza courage buri munsi so hanyuma rero uyu munsi nje kukubwira mu by'ukuri ibintu bigera muri bitandatu umusore batashobora kuba yaganiriza umukobwa mu gihe bahuye bwa mbere so rero niba mu by'ukuri umusore ukunda guhura n'iki kibazo kubahura n'umukobwa bwa mbere ukumva wamwishimiye ukumva ushaka kumenyaho byinshi ariko ukagira ikibazo cyo kwibaza ndahera he ndamugaririza iki ndavuga iki nyine akenshi bikunda kubaho ntabwo abantu bose ariko nyine baba bari ebo nyine guhita baganiriza abakobwa kumva bahita bavugisha abakobwa nyine so nyine hari abantu benshi mu by'ukuri bitinya cyangwa se kumva nyine ntanu yahera so rero uyu munsi mu by'ukuri nabashije gukorera ibibazo bigira mu bitandatu cyangwa se amagambo mu by'ukuri ushobora kuba waganiriza umukobwa umunsi wa mbere igihe muhuye n'aye magambo mu by'ukuri ushobora kuganiriza umukobwa mwahuye bwa mbere cyangwa se mwasohokanye mu by'ukuri muri gutangira gupanga muri mu ntangiriro z'urukundo rwanyu so mwahanye umunsi wo gusohokana ariko ntuzi ikintu muganiriza nibwo mukimenyana so rero nyine bikagucanga so uyu munsi rero niba uri umusore mu by'ukuri reka nkubwire ngo igisubizo cyawe cyabonetse kuko nagutegura ibibazo byiza bishobora kugufasha igihe cyose uzaba wabonye umukunzi ntabwo uzaba uri ikintu muganiriza igihe cyose uzaba wabonye umukunzi bizakorohera cyane numara kubona iyi videwo icyo bigusaba ni ukureba akantu kandi ukamenya ugatangira iyi videwo ndetse ukayisoza kugira ngo ubashe gusobanukirwa mu by'ukuri ibintu ushobora kuganiriza umukobwa mu gihura bwa mbere so rero nuyireba nukurikirana akantu kandi ntabwo bizongera gucanga ntabwo uzongera kumva utarebye ko bavugisha umukobwa ahubwo bizagufasha cyane gusapotinge kuko hari byinshi uri bwigiremo so tudatinze rero ikintu cya mbere mu by'ukuri ushobora kuganiriza umukobwa mu gihura bwa mbere ni byiza nyine kumubaza ikintu akunda so abakobwa mu by'ukuri iyo umubajije ikintu akunda aragusubiza aragusobanurira so aho ngaho ni ikibazo cyiza kuko niyo mugiranye nyine mukomeje mugize amahirwe mukajya mu rukundo iyo akubwiye ikintu akunda nyine uharanira icyo ukora igishoboka cyose ku buryo nyine uzaharanira icyo kintu yakubwiye akunda so niyo akubwiye nyine ikintu mu by'ukuri yanga urumva ko n'ikintu yanga aho ngaho ahita akikubwira so rero niyo ukimenye ukora igishoboka cyose ku buryo utazigera umubangamira ukaba wakora ikintu yanga ikindi kintu cya kabiri ushobora kuganiriza umukobwa mu gihura bwa mbere cyangwa se ushobora kuba wamubaza kugira ngo urusheho kumuganiriza murusheho kumenyana bihagije cya kabiri ushobora kumubaza se ukora iki ni akahe kazi ukora kugira ngo ubeho ni akahe kazi kagutunze mu by'ukuri icyo kibazo mu by'ukuri nukimubaza bizatuma umumenya bihagije umenye akazi akora muri make ni ukugira ngo nyine murusheho kumenyana murebe nyine uko bimeze so rero ahangaha umukobwa aragusubiza cyangwa se nawe arijya kubaza ikibazo umubajije kugira ngo nyine murusheho kumenyana so rero urumva ko kubaza umukobwa icyo akora ni ikintu cyiza babanje kumubaza ikintu akunda akagusobanurira rero niyo mubajije ikintu akora kugira ngo abeho cyangwa se akazi kamutunze akazi akora nyine arakubwira ati wenda ngewe ndi umucuruzi ati se wenda ngewe ndi umuganga ni urugero nyine aragusobanurira mu by'ukuri kugira ngo urusheho kumumenya bihagije murusheho kumenyana so rero niba n'umukobwa ariko nawe aho ngaho nyine ni byiza ko nawe uhita ubarizamo umusore kugira ngo mwese murusheho kumenyana ejo mutazamenyana ejo mutazajya mu rukundo ugasanga mu by'ukuri umwe ntabwo
azi undi, ahubwo ni byiza niba umwakubajije ati ngiye nkora ndi umuganga, ni byiza ko nabitumubaza ati se wowe ukora iki, nyine mwese mukabazanya aho ngaho biba byoroshye kugira ngo mu by'ukuri mugende murushaho kumenyana bihagije. Ikindi kibazo cya gatatu ushobora kuganiriza umukobwa cyangwa ushobora kumubaza kugira ngo murusheho kumenyana bihagije mwahuye ku munsi wa mbere, mbere yuko tukigeraho reka ntibutse umuntu wese ugeze kuri Esther TV Show kanda ku ka subscribe mu by'ukuri, ndetse ukandi na ku like, ujye no muri comments tubwire ko hageze ibintu birushaho kutunezeza birushaho gutuma dukora cyane kubera mwebwe. Ikindi kintu cya gatatu ushobora kubaza umukunzi wawe cyangwa se umukobwa mwahuye bwa mbere, ushobora kumubaza ku muryango. Ni byiza ko burya niba umaze kumubaza ibyo bibazo bibiri bya mbere, ni byiza ko umenya byinshi ku muryango. Ese ushobora kumubaza se uvuka muri uyu muryango, se umuryango we murabana, ese ababyeyi wawe ufite ababyeyi, uzakubwira se uvuka mu bana bangahe. Nyine iyo umubajije ku muryango urushaho kumenya byinshi ku muryango, se ninde muntu ukunda mu muryango wawe, nyine ukamubaza byinshi ku muryango kugira ngo mu by'ukuri murushaho kumenyana bihagije. So rero niba utangiye relationship n'umuntu, ni byiza ko mubanze nyine mukabaza ibyo bibazo kugira ngo umenye umuryango uko bimeze. Kandi nawe mukobwa, niba umusore akubajije icyo kibazo cyo ku muryango wawe, nawe ni byiza ko mu by'ukuri ukimubaza kugira ngo nawe murusheho kumenyana bihagije. So ni byiza yo kumubaza ku muryango we niba abana n'abafamili be cyangwa se niba yibana cyangwa se niba aba mu rugo, nyine byinshi ukabimenya nyine ukinjiramo indani kugira ngo urusheho kugiraho amakuru ku muryango. Se niba atagira ababyeyi, se nyine ukamenya abyakira gute, abifata ate, niba bafite nyine ukagira amakuru ugira ku muryango kugira ngo birusheho murusheho kumenyana bihagije. Ikindi kintu cyaka mushobora kubaza umukobwa ku munsi mwahuye bwa mbere cyangwa kugira ngo murusheho kumenyana bihagije, ushobora kumubaza se mu by'ukuri niba umaze kumaza ibyo bibazo umaze kubwira bitatu, ikibazo cyaka mushobora kumubaza se urukundo ubundi kuri wowe rufata ute, se urukundo kuri wowe uruha akahe gaciro. So mu by'ukuri arakubwira, so nyine uba uri kubaza nawe nyine urumva hari ukuntu nyine urumva wamugeze, nyine uba ugomba kumubaza nyine no ku rukundo, kumva nyine ahantu ahagaze, kumva niba yizera mu rukundo, kumva uko bimeze. Ashobora kukubwira ngiye urukundo rufata gutya bitewe n'ibyo, ashobora kuba mu rukundo yarababaye cyangwa se yarahuyemo n'ibintu bitandukanye, ashobora kuba atarishimye mu rukundo, ashobora kuba yarishimye, nyine agenda gusobanura mu by'ukuri aho ngaho umenya ati se mu by'ukuri nyine yarishimye cyangwa se yarababaye, aho ngaho aragusobanura. So ni byiza ariko umubaza mu by'ukuri urukundo uko arufata, urukundo ukuntu ruha agaciro, so nyine kugira ngo umenye mu by'ukuri niba mu by'ukuri umukobwa mugomba gukomeza cyangwa se niba mu by'ukuri ushobora no kubireka. Ni byiza ko umubaza ku bijyanye n'urukundo kugira ngo umenye mu by'ukuri niba byavamo cyangwa se bitavamo. Ikindi kintu cya gatanu ushobora kubaza umukunzi wawe cyangwa se kumuganiriza ku munsi wa mbere mugihura, mbere yuko tukigeraho reka nibutse umuntu wese ugeze kuri Esther TV Show kanda subscribe, kanda ka like, ndetse ugira muri comment tubwire uko bimeze, tubwire ko wabonye video yacu, ibyo biratunezeza cyane kandi turushaho gukora cyane kubera mwebwe. Ikindi kintu cya gatanu ushobora kuganiriza umukunzi wawe cyangwa se kumubaza niba mwahuye umunsi wa mbere, ushobora kumubaza se ni iki utakihanganira nk'umuntu mu by'ukuri. Se aho ngaho umukobwa aragusobanura ati ngiye mu by'ukuri wenda ntabwo nakihanganira umuntu wenda ufite izi vari, ntabwo nakihanganira umuntu umeze gutya, ntabwo nakihanganira iki n'iki runaka. Nyine mu by'ukuri aragusobanura ati ngiye wenda ntabwo nkunda umuntu ufite izi ndangagaciro, ntabwo nkunda umuntu ufite imyitwarire imeze gutya, ntabwo nkunda umuntu wenda ati ntabwo nkunda umuntu ngewe umwitabi cyangwa se ntabwo nkunda umuntu cyangwa n'ibindi bintu nyine bitandukanye. So rero nyine aho ngaho aragusobanura, iyo umubajije ati niki utakihangana nk'umuntu, niki nyine mu by'ukuri niba uri umusore aho ngaho uri kumenya ati se uyu mukobwa be byose ndamutse nakundanye nawe maze kumenya ikintu nyine atashobora kwihanganira mu buzima bwe, ikintu atabasha nyine mu by'ukuri pe, kuko nyine niba kimbwiye
ntabwo nyigikinnye mu by'ukuri yagishobora kukihanganira. So cyangwa se ntabwo uko bashobora kuvuga ngo njye sinakihanganira umuntu wanciye inyuma, njye sinakihanganira umuntu wakoze iki kintu iki. So rero ikimubaje biragufasha kugira ngo ejo nimunakundana utazigera igikorwa ku buryo nyine bitakangiza umubano wanyu. So rero numva ko ari ikibazo cyiza ushobora kuganiriza umukobwa mu by'ukuri, kugira ngo urebe mu by'ukuri ko niba relationship mwagira yavamo cyangwa se bitakunda. So rero iyo umubaje ikibazo nk'icyo, umenya uko bimeze, umenya ko hari ibintu runaka umukobwa atakihanganira mu by'ukuri uri kugira ngo ugende umumenye. So rero urumva ko ari ikibazo cyiza ushobora gutuma nyine winjira umukobwa neza, umenya buri kimwe cyose kugira ngo urebe mu by'ukuri ko mwakomeza cyangwa se niba mwabitangiye cyangwa niba mutabikomeza, ibyo byose bigenda bibafasha mu nzira y'urukundo. Ikindi kintu cya gatandatu ushobora kubaza umukobwa cyangwa se kumuganiriza niba mwahuye bwa mbere mu by'ukuri, ushobora kumubaza ni izihe ndoto wifuza kugeraho, so cyangwa se ni izihe ntego ufite mu buzima bwawe. So aho ngaho umukobwa ashobora kukubwira ngiye mu by'ukuri nka nyuma y'imyaka ibiri mfite indoto, mfite indoto yo kuzagura ikibanza cyangwa se mfite indoto mu by'ukuri kano kazi nzaba ndiho niba nkorera umuntu, ndifuza ko nanjye byibuze mu gihe cy'imyaka itatu cyangwa se nyuma y'umwaka ko nanjye nzaba nikorera. So mu by'ukuri iyo ubonye umuntu ufite indoto biragufasha cyane, kuko ni byiza ko buryo usanga umuntu ufite inzozi. So niba iyo ubonye umuntu ufite inzozi rero ukazimenya anytime, niyo mukundanye ubuzi intego nyine umukunzi wafite ubuzi ikintu ashaka kugera. So rero irumva ko niyo mukundanye bigacamo ntabwo nyine bikugora, kuko ubuzi indoto atashaka kugeraho, ubuzi ikintu ashaka mu by'ukuri intego afite mu buzima. So biragufasha kuko nawe hari aho ushobora kumusapotinga bitewe n'uko mu by'ukuri cyangwa se nawe utagomba kurengera bitewe n'uko uzi icyo ashaka kugeraho, bitewe n'icyo ashaka gukora n'icyo yifuza kuba cyo. So urumva rero ko ari ikibazo cyiza nacyo uba ubajije umukunzi wawe cyangwa se uba umuganije kugira ngo murusheho kumenyana bihagije. So hanyuma rero nibyo bibazo mu by'ukuri bigera muri bitandatu. Umusore wese igihe ahuye n'umukunzi we bwa mbere, n'uyu musore igihe ahuye n'umukobwa bwa mbere, so bashobora kuba bahuye kuri date, ushobora kuba ari muri message bari kwandikirana, aribwo mu by'ukuri ukibona, birashoboka ko waba ubonye nimero runaka, ariko mu by'ukuri bikaba aribwo bwa mbere igiye kuganira n'uwo mukobwa, ntimuri kuganira muri ntabwo ari face to face, ushobora kuba ari muri message, ushobora kuba ari mwahuye kuri date. So rero utwo ni utubazo mu by'ukuri ushobora kumubaza kugira ngo urusheho kumumenya, murusheho kumenyana na byinshi. So kugira ngo mu by'ukuri murebe ko uko mwatangira umubano, niba mu by'ukuri ibyo bibazo ashobora kubisubiza neza, ukabona ko nyine nawe byavamo cyangwa se nawe wabyishimiye, icyo gihe byafasha kuba mwatangira umubano mwiza kandi umusore kandi umubano wanyine ukaramba, umubano wanyu ugakomera kubera biciye muri iyo nzira, bitewe n'ibyo bibazo wamubajije, bitewe n'ibyo bibazo wamuganirije. So aho ngaho umukobwa abona ko uri umusore uzi kuganira, uzi kubaza byinshi. Muri make niba uri umusore uteguye tuno tubazo ukatubaza umukobwa mu by'ukuri hari byinshi muba mumenyenye bihagije. So hari umurongo mu by'ukuri abaguhaye utagomba kurengaho, hari ibyifuzo abaguhaye, hari ibibi abakubwiye, abakubwiye ibyo akunda nyine, muri make abagukoreye somari ayu wari we. So rero ibyo ni ibibazo mu by'ukuri umusore wese uhuye n'umukobwa bwa mbere ashobora kwifashisha kugira ngo mu by'ukuri abashe kumenya uwo mukobwa, abashe kugira icyo amuganiza ku munsi wa mbere. Ntabwo ari byiza ko niba uhuye n'umukobwa ku munsi wa mbere ugenda ukicaragira ukumva ko ari umukobwa uri butangire. No, abakobwa kenshi bagira akantu nyine niba twakita akantu k'umuco, kumva ko umusore ari ugomba gufata iya mbere nyine wo kuganiriza umukobwa. So rero niba uri umusore uhuye n'umukobwa bwa mbere, menya ko utumwe twari utubazo ushobora kumuganiriza bikabinjiza mu rukundo, bikabinjiza mu mubano wanyu, bigatuma mu by'ukuri mugera ku ntego nziza. So ngayo nguko rero ni ibibazo bitandatu nari naguteguriye, nari nateguriye umusore wese ushobora kubaza umukobwa ku munsi wa mbere. Ariko ntabwo bivuze ko n'umukobwa nawe wikundi musore atabimubaza, nawe wabimubaza mukarushaho kumenyana neza, mukarushaho kubaka urukundo rwiza kandi urukundo ruzima. So reka mbashimire cyane wowe warebye ikiganiro cya Star TV Show, wowe watangiranye nanjye video ukabisozanyije nanjye, ndagushimiye.
kandi ndabakunda cyane. Ubaye rubwa mugeze kuri Esa TV show, nyamuneka kandi wa subscribe ukande ndetse na ko cry kujya muri comment tubwire uko bimeze, biratunezeza cyane kandi dukora kubera mwebwe. Thank you so much.